turashima SFH, UNICEF, ubufatanye n'akarere ka Burera bohereje uwo mushinga wo kutuvana muri uwo mwanda twari dufite. Uyu munsi akaba twarakize indwara zimwe na zimwe ziterwa n'umwanda w'amasazi avuye mu musarani. Icyo nungukiye kuri uyu mushinga ni ukuvuga ngo nahawe ubumenyi. Nahawe ubumenyi nari nsanzwe ndi umufundi, ariko nza guhabwa ubumenyi, nza kongererwa ubumenyi kubera ko nari namaze gusobanukirwa ko ubwiherero bwiza buzaramba, maze kubibona ko hari itandukaniro n'ubwo twari dufite. None biba ngombwa ko habaho ubukangurambaga, ngenda mfasha abantu ahantu bari kubaka ubwiherero, nkabaganiriza ngatanga inama ku bafundi bari kubaka, ari n'ibipimo kubera ko nabihuguwe, nkagenda mberekera ibipimo agomba gukoresha. Akenshi umuturage iyo yabaga afite aho kujya, aho kwiherera, yenda niba ari nk'agahuru kari hafi y'urugo rwe, akaba akinjiramo akiherera, yumvaga afite ubwiherero. Ariko nyuma twaje kumenya ubwiherero bwujuje ibisabwa, uko buba buteye n'uko bumeze, tuza kubyigisha abaturage. Noneho ubu buri muturage azi neza ko ubwiherero bwujuje ibisabwa ari ubucukuye neza, bwubakiye neza, butinze neza, busakaye neza, kandi bukinze. Twari ku gipimo hagati ya 58% kugera kuri 62% ku bantu bafite ubwiherero buzima bwujuje ibisabwa. Ku bufatanye n'akarere na UNICEF na FSH, amahugurwa twavuze yatanzwe, ibyo rero bikaba byarafashije abaturage b'akarere ka Burera kuzamura igipimo cy'isuku ku buryo byageze kuri 96% mu kuzamura isuku, imyumvire ubona bifite ishusho n'ireme nziza mu karere ka Burera. Twakomeza gushima rero inkunga twahawe na SFH, iteye inkunga na UNICEF Rwanda, kubera ko badufashe mu buryo bugaragara kuzamura igipimo cy'isuku n'isukura mu rwego rw'akarere, mu gufasha abaturage bacu batagira ubwiherero bwujuje ibisabwa kububona, ariko nanone no gukomeza kuzamura imyumvire y'abaturage bacu kugira ngo n'abandi bafite ubwiherero babashe kububugira ariko bwujuje ibisabwa. Buri munsi nahamya ntashidikanya ko uretse na bwa bwiherero bwuzuye 1000 bwubatswe, hari n'abaturage benshi babashije kwiyuzuriza ubwiherero bwabo kandi bashyiraho na bya bindi bisabwa. Ariko nanone n'ubumenyi abaturage bacu basigaranye kugira ngo bakomeze nabo ubwabo kuzajya babyikorera.